Barara baradutagira bakadutera imijugujugu n'amabuye byose duhetse nk'abagenzi. Abamo n'abamama aragutega hangaha ukamanuka nka saa mbiri za ninjoro ayamara kugutega mwagera hepfo ati hagarange kwihagarika ugasanga bahise bakwambura moto. Ni amajwi y'abakora umwuga wo gutwara abantu kuri moto bazwi nk'abamotari barabwira Radio DC na TV10 ko muri iyi minsi mu mujyi wa Kabarondo gutwara umugenzi umukuye Kabarondo yerekeza Rwinkwavu bitagikunda kubaho mu masaha ya nimugoroba ngo bitewe nabo batwara bakabayomukira abandi bakabategera hitwa Mbarara bagamije kubambura ibinyabiziga byabo. Icyakora aba bamotari bahuriza kugusaba ko washyirwaho amatara ku muhanda cyangwa ngo hagacungirwe umutekano mu bundi buryo. Umutekano ntago hano hepfo ntago ari mwiza pe. Kuko iyo babonye uzamutse uri wenyine ne waba uri umugenzi barayikwa bahita bagira bahita bakwamburana moto bakayitwara. Abamo n'abamama aragutega ahangaha ukamanuka nka saa mbiri za ninjoro ayamara kugutega mwagera hepfo ati hagarange kwihagarika ugasanga bahise bakwambura moto cyangwa haza indi moto bakirukanka bakagenda. Umwana w'umunyonzi bambuye igare baramuniga na telefone barayimwaka. Twari duturanye barara baradutagira bakadutera imijugujugu n'amabuye byose duhetse nk'abagenzi. Hari igihe umuntu amanuka ninjoro amanutse ajyanye nk'umugenzi mu nce za Rwinkwavu wagera nk'aho ari hepfo Mbarara mu ishyamba ukajya kubona ukabona umuntu avumbutse nko mu ishyamba aguteye ibuye ugasanga rifashe nk'umugenzi ugasanga ubuze balance ugasanga ukoze nk'impanuka. Bahashyize wenda nka patrouille y'abasirikare ikajya ihaca nka ninjoro. Ikintu cyakorwa twumvaga rwose badushyiraho umutekano ku buryo umuntu yajya agenda nta kintu yikanga. Senda patrouille kwishobora no kugorana agashyira amatara kuko umuntu yagiye kwiba yitwaza umwijima. Ubwo rero wa mwijima ni utuma uba avantage kugira ngo bambure umuntu. Avugana na Radio DC na TV10 ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Boss yavuze ko kimwe n'ahandi hari gushyirwa amatara ku mihanda aha naho ngo hatekerezwa kuzashyirwaho amatara. Cya mbere numva nababwira kuri icyo reka tubanze twumve niba banze tugenzure niba ibyo bavuga ko ari ukuri tubishakire igisubizo. Ikindi nk'uko biteganijwe hari gahunda yo gushyira amatara ku mihanda arimo aragenda ashyirwaho mwarabibonye zamukara umuhanda wose wa Kayonza Rusumo ubwo n'ahandi naho hazagenda haza muri izo nk'ubwo buryo. Ariko ku birebana n'ibyo byo guterwa amabuye twabanza tukamenya neza imiterere. Umuhanda Kabarondo Rwinkwavu werekeza kuri pariki y'Akagera ni umuhanda ukoreshwa n'ingeri z'abaturage batandukanye abakoresha amaguru n'ibinyabiziga ariko ukagira ibice bimwe na bimwe bidatuwe bifite amashyamba mato ahateye impungenge kwanyura mu masaha y'umugoroba. Yusufu ubona bagenda Radio TV10 mu karere ka Kayonza.